Ese inshuro wampamagaye singufate, wibwiraga ko buri gihe nabaga ndi mu kazi? Wari uzi ukuntu se inshuti watumaga zazaga tukaguseka ngo wayagaye? Mbabajwe n'uko nkuriyemo ku giti cy'inyoni Nyabugogo. Twari tuhageze byari ejo bundi, ubuzima bugahinduka. Nakubonagamo icyizere, none nanjye ngiye mu mubare w'aba expired. Yewe, ubuzima bwose twabanyemo nari nzi ko wankundaga, nawe wahoraga untera imibare, unshyira ku munzani n'abandi ufite ngo uzatoremo udusumbye. Wabaga udashaka kumvugisha, nanjye kukwishyura nkamara icyumweru ngo wumve irungu, nyamara n'ubundi utibuka ko twavuganye nyuma y'isaha ari njye victime. Message 10 zanjye zigasubizwa n'iyawe imwe nawe yahaye na okay. Nakubwira nti ndagukunda, ukansubiza uti nanjye, cyangwa urakoze gusa. Kwa gutakamba kose nagize unsize, ubu nibwo ndi kubona ko ahubwo kwarushagaho kukwereka ko ndize zenge imbere yawe, na keya zose naguhagaze ari nko kugutera icyondo. Ndabizi ko uba uri kumfata nk'ikigoryi mu mutima wawe kubwo kukwinginga utanshaka. Ndabikwiye pe, nkwiriye kwitwa kananga n'umwanya nakabaye nari kuba ndi kwiyitaho ubwanjye no gukora ngo mbe umuntu w'umugabo nawumaraga ntekereza ahantu hashya ndi bukujyane. Wambwira ko utakibonetse ku munota wa nyuma, nti ntari bishiri wanjye, uko ubishaka bibuko. Ariko kuva uyu munota, igice cy'ubwonko cyagutekerezaga namaze kukibwira ko ntigeze nkumenya, n'ubwo indani mu mutima ndi kuva igihe namaraga nkutekereza ndajya nkimara ntekereza ku buryo nanoza imishinga yanjye. Igihe gikwiye nzabona uwa nyawe, narakerewe.